Kanongere nguhe ikaze kuri Kigali Real News, nkwifurize kugubwa neza muri gahunda urimo zigiye zitandukanye, kandi mboneyeho kukwibutsa ko Kigali Real News yiyemeje kukugezaho amakuru abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Icyo usabwa rero kora subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abakurikira amakuru ya Kigali Real News umunsi ku munsi, isaha ku isaha, bitewe n'uko amakuru aba ari kugenda avugwa cyangwa haba hari inkuru iba ibonetse. Wowe kora subscribe maze tugende tubana gatanu kuri gatanu. Kuri uyu mwanya mpuzana inkuru iri kuvugwa mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Kagano, aho umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 38 yatwikiwe inzu ashinjwa amarozi no kugira za nyabingi. Rero uyu mukecuru uri mu kigero cy'imyaka 38 wo mu mudugudu wa Musagara mu kagari ka Gako ni mu murenge wa Kagano mu karere ka Nyamasheke yatwikiwe inzu, aho bamwe mu baturanyi be bemeza ko byaturutse ku kuba ashinjwa kuroga no kugira za nyabingi. Bamwe rero mu batuye cyangwa mu baturanyi b'uyu mukecuru bavuga ko ibi byabaye mu masaha ya saa 8 z'ijoro kuri uyu wa kane, hari ku itariki ya 3 Kuboza, aho inzu ye yatwitse hagashya ibikoresho byari biri mu cyumba gisanzwe kiraramo umukobwa w'uyu mukecuru, ariko abagatabara inzu itarashya ayose. Amwe rero mu makuru aturuka mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Kagano avuga ko uyu mukecuru yari asanzwe cyangwa byari bisanzwe bizwi ko aroga ndetse atunze za nyabingi, bikaba bishingirwaho bivuga ko ari abantu bashatse kumwihimuraho bakagerageza kumutwikira inzu nubwo abaturanyi batabaye inzu itarashya yose. Rero inzu yahiye ariko ntiyakongotse yose, ubwo abaturage bahageraga batabaye barazimya ariko imyenda na matora n'ibindi bikoresho byari biri mu cyumba uyu mukobwa yararagamo byose byahiye, nta na kimwe babashije kuramura. Hakekwa ko rero yatwitswe n'abantu bamushinja amarozi no kugira za nyabingi. Hari aho hari umuturage wavuze ati hari hashize icyumweru dukoze inama n'abayobozi baturutse ku murenge, maze bamwe mu baturage bamushinja amarozi no kugira za nyabingi, bamushinja ko abigira ndetse anabikoresha, dore ko n'abana be bamushinja ko aroga abuzukuru be bakarwara. Rero basanze hariyo mpamvu bashobora kuba abaturage cyangwa abagizi n'abanabi batwitse inzu y'uyu mukecuru. Gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagano Niyitegeka Jerome yahakanye ibivugwa n'aba baturage, yemeza ko bakiri gukora iperereza ku cyatwitse iyi nzu y'uyu mukecuru. Yagize ati byabaye mu cyumba kimwe cyo kuryama mu hari harimo ibiribwa, kugeza ubu ntabwo turamenya niba hari uwatwitse inzu cyangwa ntabwo turamenya icyateye iyi nkongi y'umuriro, gusa turacyari gukora iperereza. Iby'abaturage bavuga rero nta makuru ahari abihamya, turacyakora iperereza kugira ngo tumenye icyateye iyi nkongi y'umuriro. Nubwo rero uyu muyobozi w'umurenge kandi ibingibi abaturage bo babwiye ikinyamakuru igihe ko bashinja uyu mukecuru kuba aroga, akaba ariyo mpamvu bikekwa ko inzu ye yaba yatwitse. Nubwo yagize Imana ntihagira uwanjye umuntu ukomerekeramo cyangwa ngo agwe mu iyi nkongi y'umuriro, ariko ibyari biri mwa kiriya cyumba byose byahishye. Rero ngayo nguko ni amakuru yavugwaga mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Kagano, aho umukecuru w'imyaka 38 yatwikiwe inzu, maze ibyari biri mu cyumba kimwe byose bigasa ntagire kugire ikintu na kimwe arokora. Iyi ni Kigali Real News, rero tugenda tukugezaho amakuru abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Icyo usabwa rero kora subscribe maze dukomeze tugende tubana mu makuru ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Mukomeze kugira ibihe byiza, rero turabakunda cyane.